Muraho neza, nizere ko muri amahoro kandi ndabifuriza kumera neza cyane. Uyu munsi rero ngiye kubereka ukuntu nateguye uno mukati. Ngiye kubereka uburyo bworoshye cyane rwose nawuteguye, murabona ko ari umukati usa neza mo imbere kandi uranoroshye. Muze gukurikirana video ntimuze gucikwa. Hano mfite igihaza cyangwa se umwungu. Ushobora gukoresha ya myungu iba isa ijya gusa nk'icyatsi inyuma, ushobora gukoresha ya yindi iba imeze nk'ifite ibara ry'umukara inyuma, imyungu iyo ari yo yose hano wayikoresha. Ngiye rero gukuramo imbuto, zino mbuto, hanyuma nindangiza uno mwungu cyangwa se kino gihaza gikureho n'iki gihu cy'inyuma gihate. Hanyuma rero nimara kugihata ndaza mbereke ikindi ngiye gukurikizaho. Niba udakunda kurya imyungu cyangwa se utari uzi ko ushobora gukoresha imyungu ugakora umukati mwiza uryoshye kandi usa neza, ndizera ko uyu munsi uri buze gusobanukirwa kandi nawe uyu mukati uzawutegura kandi ndizera ko uzaryoherwa. Icyo ngiye gukurikizaho, ngiye gufata amazi ntogose uno mwungu. Ushobora kuwutogosa mu mazi gutya cyangwa se ukawuteka ku mwuka nk'uko nguko ngiye kubigenza. Iyo ngiye iyo nkutetse ku mwuka nibwo ushya vuba. Ngiye kuwuteka gutya ku mwuka. Udafite ino safuriya iteka ku mwuka wawushyira mu mazi ukaba ariho uwuteka. Mu gutegura imikati ndaza gukoresha amata y'akazuyazi mililitiro 100. Iyi ni ifarini, ndakoresha ibikombe bibiri by'ifarini. Iki gikombe kingana n'irobo. Noneho ndakoresha ibikombe bibiri, ubwo ni inusu. Uyu ni umusemburo w'imikati, instant dry yeast, hanyuma ungana n'amagarama 5, ngibi byanditseho. Iyo rero ari uyu instant dry yeast, ntago uwagitiva kwa kundi uvanga n'amata ugategereza bikabyimba, oya, uhita ubikoresha gutyo gusa, muraza kubibona. Hano hari utuyiko tubiri, murabona ko tutangana, kamwe ni kanini akandi ni gato. Hanyuma kano kanini ndagakoresha mu isukari, ndakoresha ibiyiko bibiri by'isukari. Noneho akangaka gatoya ndagakoresha mu munyu, ndakoresha akayiko kamwe k'umunyu. Bya bihaza byacu byahiye, icyo tugiye gukora, ngiye kubifata mbishyire muri aka gasorori, noneho nindangiza mbinombe. Ndabifata mbinombe, mbinombere muri aka gasorori ku buryo biri buze kuvamo inombe, inombe nyanombe, nta kantu na kamwe k'akabumbe kari bube karimo. Ndaza kubinomba neza cyane. Kubera ko nabitetse ku mwuka byanyoroheye, ntabwo nabimininyemo amazi. Iyo wabitetse mu mazi bisaba ngo uze kubimininamo amazi, uze kubinomba gutya ya mazi yose wayamininyemo byakamye. Rero ni byiza ko wajya ubiteka ku mwuka kuruta ko kuba wakoresha amazi, ko bisaba kuyaminina. Twatangiye rero, tugiye gukora imikati. Ndabanza nshyiremo igikombe kimwe cy'ifarini, hanyuma mbibutse ko iki gikombe kingana n'irobo. Ikindi ngiye kongera muri iyi farini ni wa musemburo. Wa musemburo nawo mwibuke ko ungana n'amagarama 5, ubu ungana na ka kayiko gatoya n'ubundi naberetse. Noneho ndahita nshyiramo isukari, bya biyiko bibiri naberetse n'ubundi. Hanyuma nindangiza ifarini, umusemburo n'isukari mbivange gutya, mbivange byose uko nguko ndi kubigenza. Nimara kubivanga ndahita mfata cya gihaza mite nyisukamo aha ngaha, ndahita nyisukamo uko nguko. Nimara gushyiramo bya bihaza cyangwa wa mwungu, ndahita noneho meneramo igi rimwe. Hano ndakoresha igi rimwe. Ikindi ngiye kongeramo, ngiye gushyiramo umunyu. Mwibuke ko umunyu twapimishije ka kayiko gatoya kamwe.
Noneho rero ngiye gufata bino bintu byose mbivange. Ngiye kubivanga nkoresheje kano kantu ndi kuvangisha. Ntabwo ndi bubanze kuvangisha intoki, ndabanza kuvangisha aka ngaka. Mbanza kuvanga ibi ngibi mbere yuko nshyiramo amata, kubera ko hari igihe uba usanga wakoresheje umwungu wenda wisumbuyeho gakeya, bikaba ngombwa wenda ko amata igipimo wapimye ari buze gusigara. Ni byiza rero kubanza ukavanga gutya. Hanyuma noneho ngiye kugenda nshyiramo ya mata. Nzagenda nsukamo gake gake. Nzagenda nsukamo amata make make, ntabwo mpita nyafata yose ngo nyamariremo. Genda usukamo make make, ukajya wumva mu kaboko uburyo kino gipondo cyangwa se inodofu iri kugenda mu kaboko ubu ubyumva niba ikomeye cyangwa niba yoroshye. Icyo ngiye gukurikizaho rero, ngiye gukoresha intoki. Ngiye gufata intoki mba ari zo nkoresha, mba ari zo mpondesha. Mbere yuko mvangisha intoki, ngiye gushyiramo bata. Iyo udafite bata, ukoresha marigarine. Iyo udashaka gukoresha marigarine, iyo udashaka gukoresha bata, byose urabyihorera. Iyi step ukayisimbuka. Bata nshyizemo utuno tubata tune. Aha ngaha ngereranyije ni nk'utuyiko tubiri. Hanyuma rero ngiye kubivanga gutya kugeza ino bata ishonje. Ino bata ni ishonga, ndahita nshyiramo ya farini yindi ya kabiri. Mwibuke ko ndi bukoreshe ibikombe bibiri by'ifarini. Ubwo rero ino bata ni ishonga, ndahita nsukamo na ya farini yindi yasigaye. Ya bata yacu yashonze, ngiye guhita nshyiramo ya farini cya gikombe kimwe kindi cyasigaye. Noneho rero ahangaha na none ngiye gukomeza mvange nkoresha intoki kugeza igihe uno mutsima wanjye uri buze kunogera. Ngenda nongeramo ya mata. Ngenda nongeramo ya mata kugeza igihe ndi buze kubonerana none umutsima usa n'uworoshyemo. Nzajya ngenda nshyiramo amata gake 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 gake, ndirinda guhita nyashyiramo yose. Nzajya ngenda nshyiramo gake gake. Njyewe kugira ngo umutsima unoge nkoresha igihe kigera nko mu minota icumi. Iminota icumi nibuze umutsima uba wanoze. Kubera ko ntabwo nkoresha imbaraga nyinshi cyane, ngenda nipondera gake gakeya. Iminota icumi nibuze uno mutsima uba wanoze. Hanyuma noneho umutsima, murabona ko umutsima wanoze. Ikintu ngiye gukurikizaho, ngiye kuwupfundikira ushyira ahantu hakonje, ndawumaza igihe kingana n'isaha. Si ngombwa wenda ngo isaha inagere, hari n'igihe isaha irenga, bitewe n'uko wenda umutsima wawe utabyimbye cyane cyangwa se watinze kubyimba cyangwa se wahise ubyimba. Ubundi biterwa na temperature wawushyizeho. Utereka ahantu hakonje cyane, nibyo byiza. Ngiye rero kuwupfundikira, ushobora gukoresha kano gasashe cyangwa se ukarambikaho agatambaro keza gasa neza, warangiza ukawutereka ahantu hakonje, ukirinda kuwushyira ahantu hashyushye. Iyo ushyize ahantu hashyushye utinda kubyimba, iyo hashyushye cyane hari nubwo utabyimba. Ni byiza rero yuko uwushyira ahantu hakonje. Hanyuma ndaza kugaruka. Uno mutsima wabyimbye uraza kuba wikubye nk'inshuro ebyiri. Hanyuma wa mutsima wabyimbye, murabona ko wabyimbye wikubye inshuro ebyiri. Icyo ngiye gukurikizaho rero, ngiye kuwukura muri iki gisorori, hanyuma mbereke ikindi ngiye gukora. Ngiye kubanza kunyanyagiza agafarini gakeya aha ngaha, ngiye kurambikaho wa mutsima. Ndangiza ndambike wa mutsima, hanyuma ikindi ndi bukurikizeho ni ukubumba ya mikati. Ndahita ntangira mbumbe ya mikati, ntangire kuyiha forume.
Niba usanzwe ukora imikati, ahangaha ushobora gukora ino mikati ukayiha forume ushaka. Ushobora kuwukora muri forume wumva wifuza. Kimwe n'uko ushobora kuwurambura mu buryo wenda usanzwe uwurambura cyangwa se mu buryo ubona bukunogeye. Njye ngiye gukatamo utuntu tw'utubumbe, ndagenda nkatamo utubumbe dusa n'utujya kungana, hanyuma njye ngenda ndambura gutya. Ntago ndi burambuze ruro, ntago ndi bukoreshe ka gati karambura. Ndakoresha intoki gusa, njye ngenda nkubumba uku nguku ndi kubigenza. Yose yose niko ndi bugende nyikora, uku nguku ndi kugenda nyibumba. Hanyuma noneho ndahita, iyo nzajya mara kubumba, nzajya mpita nzanyiterekeho ahangaha, n'ubundi aha niho ndi bubekingire, aha niho ndi buze kuyiteka. Yose yose ndagenda nyikora kuriya, uku nguku ndi kugenda nyibumba, niko yose yose ndi bugende nyibumba. Ya mikati yose narangije kuyibumba, icyo ngiye gukurikizaho ngiye kongera kuyireka iminota 30. Ndaramburaho agatambaro nyitwikire hejuru nyireka iminota 30. Hanyuma noneho nze kugaruka nyuma y'iminota 30, murabona ko n'ubundi yongeye igasa n'ibyimba. Ndagenda hejuru nsigaho amata, ndagenda nshyiraho amata. Ahangaha ushobora gusigaho amata gutya cyangwa se ugasigaho umuhondo w'igi, byose birashoboka. Wasigaho icyo wumva kikunogeye cyangwa se ugasigaho icyo wumva ushaka. Gusa ntabwo ari byiza guhita uyishyira mu ifuru cyangwa se guhita uyiteka nta kintu usizeho hejuru, udashyizeho amata cyangwa se udashyizeho amagi. Hari n'abakunda gusigaho amavuta, ariko jyewe ntabwo njya nshyiraho amavuta. Nsigaho amata cyangwa ngasigaho amagi. Hanyuma iyo ufite sezame ushobora kuzishyiraho. Ndaje mbereke ukuntu ushobora gushyiraho sezame. Njyewe hano ndazifite ngiye kuzikoresha, ngiye gushyiraho udusezame hejuru. Ufata akantu ukagenda ukandishaho hano hejuru, genda ugasa n'ucaho utwobo dutoya, noneho ugahita unyanyagizaho udusezame. Kwa kundi umukati uba uri kubyimba urazamuka, noneho na n'aha wasize sezame bikazamuka, ukabona birasa n'ibiringaniye iyo wabanje kugenda ukandaho gutya usa n'ucaho utwobo. Hose hose niko ngiye kubigenza, nze kujya genda nyanyagizaho udusezame. Hanyuma nindangiza gushyiraho sezame ndahita nkurikizaho gushyira umukati mu ifuru. Ngiye kuwushyira mu ifuru nabanje gucana, ndawuteka kuri dogere selisiyusi 180. Ndakoresha iminota 25 n'umukati uraba uhiye. Ku bantu bakoresha za furu zitajya zibaho degre selisiyusi, ukoresha faneyete 350. Umukati wacu wahiye. Ikintu ngiye gukora, ngiye kuwukuramo muri furu cyangwa se muri oveni, hanyuma nkureke ubanze. Ndawureka uze ubanze uhore, noneho deni ndaza kurya wahoze. Murabona ko imikati yacu isa neza kandi iroroshye. Ndizera ko mwayikunze kandi ndizera ko mwakurikiye step by step. Mwakoze kubana nanjye naho.